Kuri uyu wa kabiri wari umunsi mpuzamahanga w'umugore wo mu cyaro. Insanganyamatsiko yagiraga iti ibidukikije ubuzima bwacu, by'umwihariko ku rwego rw'akarere ka Gasabo. Uyu munsi wizihirijwe mu murenge wa Rutunga. Uyu mubyeyi yavuga ko umunsi mpuzamahanga w'umugore umusanze ahagaze neza ngo kuko yikuye mu bukene nyuma yo kwegera ikigo gishora imari ASA International Rwanda ngo gifasha abaturage muri rusange kwiteza imbere ndetse no mu buryo bw'inguzanyo, by'umwihariko ku bijyanye n'umugore wo mu cyaro. Bwari ubuzima bubi cyane bwo mu bukene, kwari gupfundikanya muri make myaka nayimenyeye, byangira umumaro ufatika cyane, nka nabasha no kwigurira umwenda byaga bigoye, mbese cyo gihe ko ngubu bimeze neza. ASA natangiranye nayo 2018, tumaranye imyaka 6. Nari ndi mu buzima bubi bw'ubukene ariko ntinya kuguza. Maze kumenya ASA rero barangurije mera ku mafaranga make kujya mu manzi ndeye ko nabasha kuyishyura, ndayarangiza ndaje ngenda naka n'ayandi birakomeza ku buryo ubu ngubu nabashe kuba nakwigura amatungo, nkaba nabasha kwishyura abana mituwere. Mbese ni sambu wa ngombwa ko umuntu yanayigura. Ndacuruza uko ngenda nyine nunguka nkagenda nagurira ibikorwa byanjye ncuruza, ariko ndashoboye no kugira ngo mbe nakwigura n'inkoko nyine mfite nk'inkoko 25 n'ihene 2. Mbese yangiriye akamaro cyane. Uruhande rwa Christian Sarifu ni umuyobozi w'iki kigo gishora imari, aragaruka ku mikorere y'iki kigo, ikindi kandi akanasaba abagore bo mu cyaro gutinyuka bakegera iki kigo bakakigezaho imishinga, ubundi bagahabwa inguzanyo bakabasha kwikura mu bukene. ASA ni ikigo gishora imari gifasha abaturage muri rusange kwiteza imbere mu rwego rw'inguzanyo, ariko nanone no mu rwego rwo kubashishikariza kwizigamira. Ni muri urwo rwego rero twaje muri uyu muhango kugira ngo natwe tubashe kugeza ku baturage ibikorwa byacu byo kwizigamira bato, ariko nanone no kubafasha mu mishinga yabo. Uyu munsi rero mu rwego rwo kwifatanya n'akarere ka Gasabo muri iki gikorwa, twageneye impano ku baturage yo gufasha abaturage bageze kuri imiryango igeze kuri 54 n'abaturage bageze kuri 200 kubagezaho mutuel de sante. Tunabagenera n'amatungo kugira ngo tubafashe kwiteza imbere. Ni muri urwo rwego rero twaje twifatanya mu karere ka Gasabo. Tunafata n'umwanya wo kubigisha, twazanye n'abakozi bacu bashinzwe kwigisha abaturage kwizigamira, ariko tunabagezaho n'ibikorwa byacu bifite kugira ngo bamenye ko abadamu bishoboye bafite imishinga ko ASA ihari kugira ngo tubashigikire. Yego, nibyo amatungo twatanze yari kugira ngo babafashe kwiteza imbere, niyo yari intego ya mbere. Intego ya mbere kugira ngo babashe kwiteza imbere, bagire autonomy, babashe kwigeza nabo ku mishinga yabo. Imishinga iyo ariyo yose turayifinanza, yaba ari mu bworozi, yaba ari mu guhinga, n'indi projet zitandukanye abaturage benshi bafite. Rero turabashishikariza kutugana, dufite amashami yageze kuri 37 mu gihugu, hafi muri buri sekiteri cyangwa buri kagari dufiteho branche ishami. Ni inshingano zacu nabwo zo kubegera, aya mashami twashyizeho kugira ngo tubashe kugera mu duce twinshi two mu gihugu. Rero turabashishikariza abadamu rero gutinyuka kuzana imishinga. Dufite n'abantu bashobora kubafasha kwiga iyo mishinga, bakareba ko bakumva ko nabo ari abantu babateze amatwi, ari abantu batagiye kurobanura imishinga bazaduhereza. Kuri nimero mwatugana kuri 0788 47 84 86. Umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo na Bernard Bayasese avuga ko uyu munsi by'umwihariko wibutsa umugore wo mu cyaro ko nawe hari inshingano aba afite ndetse no gufatanya n'abandi baturage mu guteza imbere igihugu. Ibidukikije ari ubuzima, aho turimo gukangurira cyangwa se umunsi wanashyizweho kugira ngo ukomeze kugaragaza uruhare rw'umugore wo mu cyaro, byaba ari mu bukungu bw'igihugu, mu mibereho myiza y'igihugu no mu miyoborere. Nk'uko mubizi, politiki y'u Rwanda ni uguteza imbere umugore ariko no kumwubakira ubushobozi. Akaba ari muri iyo mpamvu rero, nk'uko mubizi, nubwo turi mu mujyi wa Kigali ariko dufite igice gitoya kikirimo icyaro mu mujyi wa Kigali, ari niyo mpamvu twaje kwifatanya n'abo bagore bo muri Rutunga kugira ngo tubashe kuzirikana imbaraga zabo, umuhate wabo
badahwema kugira mu kwita ku mibereho myiza y'umuryango, kwiteza imbere, ariko banateza imbere imiryango yabo. Ariko tunabashishikariza ku bijyanye n'insanganyamatsiko gukomeza kubungabunga ibidukikije. Uyu munsi kandi hasize hari abaturage bahawe girinka, bahawe seritifika y'uko ngo bitwaye neza. Ikindi kandi iki kigo gishora imari cya ASA gitanga ubwisungane mu kwivuza, amatungo ndetse n'ibindi. Bikaba byitezwe ko bizafasha ababyeyi gukomeza kwiteza imbere bo n'imiryango yabo. Ngendije Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.